hirya no hino mu gihugu hagaragara abaturage bangirijwe imitungo yabo kubwo ibikorwa by'inyungu rusange nk'imihanda bagategereza kwishyurwa amazi agahera mu kirere. Kudakorwa k'umuhanda tubifiteho ingaruka nyinshi zitugora, nk'abantu bari gusengerwa ntago bemererwa kubaka, bakaba rero ari ingorane ivunya abaturage cyane. Imodoka ntizigenda, umuhanda waracitse, ntabwo n'abantu n'abagenzi ntago babona aho baca neza, harangiritse cyane. Ubwo abadepite bageze komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoresheze y'imari n'umutungo by'igihugu babazaga ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi mu Rwanda RTDA, bagaragaje ko raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta igaragaza ibibazo by'ingurane ikwiye itinda guhabwa abangirijwe imitungo kubera ibikorwa by'inyungu rusange. Bavuga ko ibi binyuranyije n'amategeko bikanahombya leta, kuko ibigomba kurenzaho 5% y'ubukererwe. Ikindi ni imihanda yubakwa igahita isaza hadaciye kabiri. Umuyobozi mukuru wa RTDA Imena Munyampenda yavuze ko kuri ubu hari miliyari 15 z'ibirarane by'ingurane bitegura kwishyura abaturage. Umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo Abimana Fidel yavuze ko iki kibazo cy'ingurane cyanaganiriweho na Minisiteri n'izindi nzego ku buryo itegeko rigomba kubahirizwa. Nuko tugiye kunoza uburyo byakorwaga, tuzicarana n'inzego zitandukanye cyane cyane inzego zishamikiye kuri komisiyo kuri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo, tugerageze guhuza uburyo byajya bikorwa neza kandi vuba, ndetse tugatangira kubaka ibikorwa remezo abaturage bamaze kubona ingurane. Muri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta y'umwaka 2020-2021 hagaragaramo ko leta yatanze amafaranga miliyari 28 yo gusana imihanda no kuyubaka, ariko ikangirika itamaze kabiri kubera inkangu indi gapfa ubusa. Iyi minisiteri yagaragaje ko hafashwe ingamba zo kujya harebwa ko ibikoresho byifashishwa bijyanye n'igihe. Harimo ikibazo cy'abarwiyemezamirimo duha amasoko bagera hagati bagasiga ibyo bikorwa bitarangiye ku mpamvu zitandukanye. Dutekereza ko nabyo ari byiza ko dutangira gutekereza ku buryo bwaba bunoze bwo kubahitamo, bwo kubakurikirana igihe barimo bakora ibyo bikorwa. Itegeko ryo gutanga amasoko ya leta ririmo riravugururwa, ibitekerezo twarabitanze, ngira ngo dufite n'umwanya wo gukomeza kubitanga kugira ngo n'iryo tegeko rizasohoke ridufasha nanone no kunoza uburyo twajya tubona ibikoresho, ariko ibikoresho nanone bihura n'ikoranabuhanga riba ryarakoreshejwe muri bya bikorwa remezo dusanganywe. Aba badepite bagize PAC kandi bumvise ibisobanuro by'ikigo gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze ku ikoreshwa ry'amafaranga wo muri gahunda yo kurengera abatishoboye izwi nka VUP. Hari ukunanirwa kwishyuza inguzanyo zahawe abagenerwa bikorwa b'iyi gahunda, gukererwa kwishyura abarimo n'abakora imirimo y'amaboko, ndetse n'amafaranga ahabwa abagenerwa bikorwa atagaragara mu bitabo by'ibaruramari. Aha kandi hiyongeraho n'amafaranga aguma kuri konti z'uturere ntakoreshwa ibyo yagenewe. Umuyobozi mukuru w'iki kigo cya Roda nyina wa Gaga Claudine yasobanuye ko gukererwa guha amafaranga abagenerwa bikorwa ba VUP byaterwaga n'uko imirenge sako itarakoresha ikoranabuhanga, ariko ngo bagishakiye inzira yo kugikemura. Batangiye gushyiraho gahunda yo kwishyura dukoresheje digital, tukabikora byombi, tugaha umuturage amahitamo, yahitamo kwishyurirwa akoreshejwe mobile money, ya kwishyurwa dukoresheje konti ye ya muri sako, yabifatanya byombi igice kimwe kikajya kuri momo ikindi kikajya kuri konti. Ku bijyanye no kugaruza amafaranga yahawe abagenerwa bikorwa b'igahunda ya VUP, ngo hari imbogamizi bahuye nazo zirimo abahawe aya mafaranga bakitaba Imana ntabazungura, ndetse n'izindi mpamvu ku buryo amafaranga asaga miliyari enye na miliyoni 600 hafashwe gahunda yo kuyasiba mu bitabo by'ibaruramari. Tuza kubona loans zigomba kuba written off, tubyumvikana na minekofine na minalok, ariko muri uko kubona izigomba kuba written off tubona n'izigomba kwishyuzwa, ni ukuvuga abaturage bafite ubushobozi imishinga yakoze, tubasinyisha amasezerano mashya barayasinye batangiye no kwishyura. Umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Samuel Dusengiyumva yavuze ko nka Minisiteri bashyize imbaraga muri gahunda zo kwegera no kunoza serivisi baha abagenerwa bikorwa ba VUP. Abafatanyabikorwa bacu turi kujya tujyana n'amasezerano y'imihigo y'ibyo bagomba gukora, ko leta igira ibyo bagezaho nabo bakagira ibyo biyemeza. Turi kubona bitanga umusaruro ku mwaka, dusinya n'abantu nk'imiryango nk'ibihumbi nk'190, ariko icyo twifuza ni ukugira ngo tunagire gihamya ko ibivugwa bigerwaho ariko ari byo bihari.
iki gikorwa cyo kumva ibisobanuro ku ikoreshwa ry'imari n'umutungo bya leta n'inzego 85 bikaba biteganyijwe ko kizarangira tariki ya 23 Nzeri. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.